imbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye, ibitangazamakuru bigiye bitandukanye biri gukomeza kugaruka kuri ajya makuru y'aba basore babiri. Ni mu gihe dusanzwe tuzi ko hari igihe umusore aza ku mbuga nkoranyambaga akavuga umukobwa yarampemukiye mu rukundo, cyangwa se umukobwa akaza akavuga uriya musore yampemukiye mu rukundo. Ababo baje gushyira ibyabo ku mbuga nkoranyambaga bavuga uburyo umwe yabeshye undi urukundo akamuca inyuma. Ubwo kumuca inyuma nyine wumve na baryama n'abahuje ibitsina, akamuca inyuma ndetse umwe akiba undi utwe. Abantu umwe izi nkuru ari abantu bari kuvuga bati uyu mwaka ubanza uzagira nk'amezi ari nka 50. Abantu umwe birarenze imbuga nkoranyambaga, abantu benshi bari gutanga ibitekerezo bigiye bitandukanye. Nyine byumve ku buryo umuhungu agira amarangamutima akavuga ngo kanaka warampemukiye, wanshiye inyuma, wasambanye n'undi musore, nawe uri umusore wasambanye n'undi musore, kandi ibyo bintu simbikunda, ni ukubera iki wanciye? Mw'abantu benshi hari igihe abantu nyine bishyira nko mu mwanya w'ababyeyi bakavuga batuze, ariko se buriya nk'ababyeyi koko ubu ababyeyi koko buranga ibibi? Nyine iyo ubyaye umwana wenda akaba yahinduka gutya, tekereza ko nta mubyeyi ushobora kubyifuza kugira ngo umwana we yabe yaba umwe mu bahuje ibitsina, usibye ko hari ababyeyi babyakira nyuma y'uko bibaye. Ariko mu by'ukuri bibanza kugorana, umwana bakamwanga bikajye nyine bikagera kure, babona byarananiranye, umwana umubyeyi akamwakira. Donc wumve iyi story ya Shaka Blaise, mwakunze nka Blaise Niels, ndetse na Serfa Cyusa Alpha Serge. Abantu benshi bari gutanga ibitekerezo bigiye bitandukanye. Blaise asanzwe aba muri asanzwe aba muri Canada. Ni mu gihe uyu musore Serfa muramuzi, donc abamenye imiziki yiwe, ni umuhanzi hano mu gihugu cy'u Rwanda, Cyusa Alpha Serge. Kuri ubu ngubu rero uyu witwa Blaise uba muri Canada niwe uri gushinja ubuhemu kuba yarasize Serfa, ubwo no mu diaspora, kuba yarasize umukunzi we mu gihugu cy'u Rwanda hanyuma akamuca inyuma, nyine akajya asambana ngo n'abandi basore, akajya agira gute nyine ngo n'ukuntu yavuye mu gihugu cy'u Rwanda yaramwimariyemo bitewe n'ukuntu bahuye. N'abantu mwe ibitekerezo biri gutangwa ni byinshi, abantu benshi bari kuvuga bati nyine nawe byumve kugira nyine amarangamutima ameze gutyo, ngo navuye mu gihugu cy'u Rwanda naramwimariyemo, donc umutima uterera muwe, ariko bitewe no kumwimariramo yaramemukiye. Abantu benshi bari nakubwiye ngo bari gutanga ibitekerezo bitandukanye nyine kuri ibi bintu, kuri aya marangamutima nyine ameze gutyo. Blaise yabitangarije mu butumwa burebure yanyujije ku rubuga rwa Snapchat, aho yatangiye abara inkuru ye avuga uburyo yahuye na mugenzi we ubwo n'uyu witwa Serfa. Avuga ko hagati ya Kamena na Nyakanga muri uyu mwaka ubwo yari i Kigali, yaje gusohokana na bagenzi be bahura na Serfa. Nyuma yo guhura aba bombi baribwiranye, baramenyana ndetse baza no gutahana. Hari ubutumwa bwa Blaise Niels bw'icyo gihe bahura bwa mbere agaragaza ari kumwe na Serfa mu cyumba kimwe i Kigali, ati ariko ntamugaragaze isura ye. Arangije ati murebe twafashe iyi nzoga ya Gordo turasomana, ibyasigaye byari byabereye mu cyumba cyanjye. Avuga ko nyuma yo kuryamana yabwiye Serfa ko mu busanzwe ataryamana n'umusore ahuye nawe bwa mbere, undi amwishongoraho amubwira ko bamubwiye ko ariko bimeze. Blaise akomeza avuga ko yarasigaje iminsi nkine i Kigali, ariko yose yagimaranye na Serfa baryamana buri munsi ndetse bishimana. Avuga ko yaje kugirwa inama n'inshuti ye magara yari yamenye iby'urukundo rwe na Serfa, ikamusaba kuruhagarika, we akayima amatwi agira ngo ni umuntu w'abanyarwanda. Uyu musore wa muri Canada
agaragaza ko yaryohewe n'urukundo rwe na Selfa kugeza aho uyu musore yaje kumuherekeza ubwo yasubiragayo amwandikira akabaruwa amubwira urwo mukunda undi nawe akomeza kumwizeza ndetse amuha urwaho maze undi amurya utwe atanzise akomeza avuga ko ageze muri Canada yavuganaga n'uyu musore mugenzi we umusiko wundi amasaha ariko undi agashishikazwa no kumwaka amafaranga nta kindi ati yabagaze igihe nabyukiye n'icyo nagiriye ku kazi wakabyuka nta kandi kazi akora rukumbaza ngo wanguriye airtime cyangwa si nkoko yo muri KFC ndetse n'ibindi ibintu byaje kwa bibi nyuma yaho Blaze abonye Selfa yasangije abamukurikira undi musore ngo yamubajije undi aramubwira ko ari uwo bakundanye kera ariko Blaze yavuze ko inshuti z'i Kigali zamubwiraga ko Selfa asambana n'umusore wese abonye bityo akwiriye kumureka kugira ngo atazamwangiriza ubuzima mwabantu umwe abantu mu bintu birarenze aka kandi kaze ngasubire mu kazi keshe go ariko Blaze yavuze ko inshuti z'i Kigali zamubwiraga ko Selfa asambana n'umusore wese abonye bityo akwiriye kumureka kugira ngo atazamwangiriza ubuzima Selfa ubwo twamwita ngo ikise buri musore wese ibi ni Blaze wabitangaje uyu musore wa muri Canada wakunze Selfa bakoze imibonano mpuzabitsina niba ariko yitwa ntabwo mbizi hanyuma arangije aramuhemukira haciye iminsi nyuma y'ibyo baza kwiyunga ariko n'ubundi ibintu bikomeza kuba bibi cyane kugeza aho bahoraga mu iterana amagambo Selfa abwira uyu wari umukunzi we kurekana n'izo nshuti ze zishaka kubateranya Blaze agaragaza ko nyuma yo gutandukana na Selfa yarwaye agahinda gakabije ari nayo mpamvu yasagije abamukurikira bari barabuze amakuru ye yose ati nari ndi mu rukundo rwo ku rwego rwo hejuru yarwaye agahinda gakomeye cyane rwose Selfa yaramuhemukiye cyane rwose yari yaramukunze yaramwimariyemo bararyamanye yumva ari ukuntu bimeze donc nyine bw'abantu mwe birarenze ikindi ariko avuga ko cyamubabaje n'amafaranga menshi yahaye Selfa yagendaga amwoherereza uko kubyuka akavuga ngo uriya amayinite nshaka kurya agakoko nshaka kujya ahantu runaka akamwohereza amafaranga bivugwa ko nyirango Blaze agaragaza ko ababazwa n'amafaranga n'akayabo k'amafaranga yamuhaye arenga miliyoni n'igice yagiye yohereza Selfa mu bihe bigiye bitandukanye avuga ko kandi Selfa yagiye amubeshya ibinyoma byinshi ndetse ko hari aho yamubwiye ko yavukiye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ariko akaza kuba i Kigali kubera impamvu ze bwite Selfa uvugwa muri izi nkuru n'umusore w'imyaka 24 witabiriye irushanwa rya The Voice Africa Francophone muri Afurika y'Epfo mu mwaka w'ibihumbi 2020 Selfa yavukiye mu mujyi wa Kigali yasoreje amashuri yisumbuye muri Collège Georges Fox do Kagarama mu ishami ry'amateka ubumenyi bw'isi n'ubukungu HEG avuka mu bana bane ari uwa kabiri uyu musore Blaze ubu na donc nyine ubu buryarya nyine bwa Selfa ari kugenda mushinja abantu benshi bari gutanga ibitekerezo bigiye bitandukanye ariko kandi nyine buryo nyine abasore bashobora kugira amarangamutima noneho uza abantu baryamana gutyo noneho hakaba ikibazo akamenya ko wenda tuvuge n'abakobwa akamenya ko sheri we yaryamanye n'umuhungu nyine hari umuhungu wa mweje cyangwa ya mwebyo byinshi akajya gusambana n'umuhungu kandi azika afite sheri w'umukobwa muzi none se muzi ntambara ihaba wenda tuvuge ni Selfa ndetse na Blaze ugasanga Blaze wenda asambanye
akoze imibonano mpuzabitsina wenda n'umukobwa muzi intambara ihaba nk'abantu mwe birarenze cyane abantu benshi nta macandwe yo kumira nta macandwe yo kumira abantu benshi bumiwe ngira ngo mwabonye selfa mwabonye blaze ngira ngo selfa n'ubuta udafite utuntu tw'utudirede ukuntu mu gihe nyine blaze uriho uramureba nyine urabona ko donc afite utudirede ngira ngo mwabantu mwe benshi bari gutanga ibitekerezo bigiye bitandukanye nyine iyi nkuru imeze gutya donc ibinyamakuru byinshi biri kuyigarukaho wumve birarenze cyane nsoreja ndabakunda nitwa Shadow iyi ni Shadow 250 TV twandikire igitekerezo cyawe niba utarakanze subscribe ubikore tujye tubana mu nkuru n'ibiganiro tugenda tubabagezaho gatanu kuri gatanu ariko kandi wibuke no kudukurikira ku rubuga rwacu rwa Instagram aho uri bushake ngo Shadow 250 hanyuma ugakanda follow ukadukurikira ukagikurikira amakuru tugenda tubagezaho gatanu kuri gatanu ndabakunda kadukomeze tubane mu zindi nkuru.